Iyi ni Big Chef Africa Group. Ivuye mu kazi. Urabona ko tuberewe tumeze neza. Uyu munsi tugiye mu kirori ahantu tutari bimeze neza. Abantu abanyabyinshi bose bishimye n'abasama. Abagunga, sorry, yes. Abagunga bishimye. Ni ukuvuga ngo atari bimeze neza. Abantu bose bishimye adakwemwe n'umwe. Ni ukuvuga ngo ku bantu bifuza ko tubakorera ibirori. Please. Mugerageze mutugane mugane Big Chef Africa kugira ngo bakorere ibintu byiza dufite ibintu byinshi byo gukora nimugadu heza akazi koroheje dushaka dukora akazi gakomeye na koroheje dukora ibintu byiza dukora ibintu bifudutse ku bantu bifuza bo service yacu nibatugane byoroshe ubiye kuri channel ya Big Chef Africa ushobora gusanga contact zacu cyangwa wabaza nabandi kubatatuzi wabaza nabandi bakamenya amakuru yacu urugo rero Chef, since we're talking about it, kubantu bikeneye ibintu bya high class turabishoboye ko kubikora bitworoheye kubera ko dushyize ubushobozi n'ubwo bumenyi sinzi chef nyanzi bakora icyo twari kumwe tugakora zamura ijwi kugira ngo bakumve hariya gusa buri icyo tuvuga turabashimiye abantu bose twabanye hano mu kirori nabo nishimiye ko byagenze neza rero turabashishikariza n'abandi babyifuza kugira ngo muzatugane kugira ngo tukomeze tubakorere ibintu byiza Okay, afande nawe ngafite ijambo. Ya, ikintu cya mbere ni kubashimira kuba muduha akazi, kuba dukora ibintu byiza. Turateka, mukarya, mukishima. Iyo niyo ntego yacu. Ibyishimo zanyu, ibyishimo zacu. Sawa. Okay. Nkuko afande yarabivuze, by'ukuri iyo tubonye muriye mukishima, natwe mfite twumva bitunejeje mu mitima yacu. Kuko sibyo ko tuba dukeneye na comment zanyu kubagaye tuba dukeneye ko mutubwira icyo mwagaye icyo mwaneze icyo mwashimye na cyo mutakitubwira biratunezeza cyane kuri ubwo rero serivisi zacu tuzitanga neza zitari mwinenge kinyamwuga bose tuzitanga kinyamwuga turashoboye dufite ubwo bushobozi bwo gutanga serivisi zihenze n'izihenduse zose mutugane murakoze